Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi ba programme yacu hanurira umunsi wa munsi. Turahagarara muri Zaburi ya 20 umurongo wa 3. Ijambo ry'Imana yavuga ngo ikoherereze gutabarwa kuva hera h'urusengero iguhe imbaraga z'ivision. Uyu munsi Uwiteka atwambika imbaraga, twikunkumure ibintu bimaze igihe bidutondagira, bitugendaho, bituvogera mu izina ryose. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka anyoherereje gutabarwa isaha ku yindi. Ndabona ubutabazi uvuye ku Uwiteka. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka anyoherereje gutabarwa kuvuya hera urusengero ku ntebe ye y'icyubahiro. Zaburi ya 20 umurongo wa 3. Uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka Imana nyoherereje gutabarwa ku visioni. Haleluya. Wa munsi uri umunsi Uwiteka anyambitse imbaraga, ibyo yari bimaze igihe bintondagira bimvogera uyu munsi biratsindwa mbireba. Wa munsi uri umunsi udasanzwe, Uwiteka anyambitse imbaraga. Haleluya. Mu mwuka anyambitse imbaraga, mu bifatika anyambitse imbaraga, mu mubiri anyambitse imbaraga. Uyu ni umunsi w'ubutsinzi, imaze igihe bimvogera biratsindwa mbireba. Imaze igihe byita ko ari ibinyamaboko, ndabona bivunagurika imbere yanjye. Imaze igihe bivogera izina ryanjye, bivogera umuhamagaro wanjye, bivogera urugo rwanjye, bivogera inzira zanjye, bimvogera mu kazi aho nkorera. Oh haleluya, biratsindwa ndeba. Zaburi ya 20 umurongo wa 3. Uyu ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka anyoherereje gutabarwa kuva hera urusengero. Oh haleluya. Kandi uyu ni umunsi Uwiteka ampaye imbaraga z'ivision, gutsindwa sumurage wanjye, kwiganyira sumurage wanjye, gusubira inyuma sumurage wanjye, gucogora sumurage wanjye. Nibimenyekane ko uyu munsi Uwiteka anyambitse imbaraga, anshyize hejuru ibyandwanyaga, ampaye icyivugo hejuru yabyo. Uwiteka anyambitse imbaraga z'ivisioni uyu munsi mu izina rya Yesu. Amen.